Mariko. Uyu ni Mariko cyangwa Mariko? Papa wageze hano te? Papa wajya ni papa wawe? Mbwira ko papa wawe. Ayiwe, ayiwe tako. Mama. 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 Mama we. Mama byuka byuka mama. Mama byuka. Papa. Mi papa ni kikintu koze. Papa niki gitumye mabuko kumuna gahungabana. Papa so hano na papa. Eric so hano ri. Uyu muntu abana no mu. Ape. Mama, Eric, c'est ma femme à moi. Maman, il m'a caressé le secours. Eric. Reka mbaze isuku ziroza sibyo Ndese zufunzo kwa njari. Ochiri chuma na kwa jifungu hii. Mariko. Ichi. Niwe hukumbu zubure nganzira mwuzi yangi. Eh? Inzu yawe. Wesu jinza hanga. Kufari jari. Nzira nibwira umugenzi koko Mariko Niwe kumbwira gutya Niwe kumbuza uburenganzira muri inzu Mareshya mugeni ntakoreye mutunga koko Kagira inkuru Usa na uracyaye mugenera umva nimba bikubabaje uzasubira iwanyu urukumva neza subundi nta gukura kuri rashyiga ruboreho n'indo ari kuzapfa kwanduruye byagenze bite Ukusukutangaje bigeze aho ngaho ko nkumeze nyibike ariko ubona nyine nta wakomeza kubika imitwe y'abantu bigeze hariya Oya
kaka ariko undi karahandurika koko buri rya mitwe yemutse ikomeje kunukira hariye umva umugore wange aramutse n'umenye byagenda bite oye kimwe namubujije kukigera mu byo ariko ibyo bugore ntago wabyishinga ashobora kukigeramo kandi aramutse bimenye aka yadutanga byanze bikunze byumbaye mbikubwiye Gonguchi, Gomichi. Okay, nta kibazo ndagerageza. Sawa. Mama,
Papa urame muki mu buzima Papa umuntu mubi ndakwanga Papa ndakwanga Nishuri nisibimye Tumye mama agenda nta n'ijambo rimwe mbwiye agahinda nkiri mutoya ntazabasha no kwikura papa ndakwanga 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 Arik ihangane nawe koko ndimo urarira ari wari ukwiye guhuza Rosa Arik ndakwinginze Rosa uri hafi sibyo Ndakwinginze wihangane natwe ibintu byatubayeho byadutunguye nasoni mukunda kwinginze wihangane mugashyingura mama nimumbwire muransubiza mama wanjye ntabwo mbyemera ntabwo nabyemera ntabwo mbyemera muransubiza mama wanjye ntabwo mbyemera ariko mama Mama,